Konti ziri mu mabanki atandukanye منذ zirenga miliyari सिर्फ एक 820. Hey! Accounts में एक cloned SMS जाएगा। Aba bose baraza kwakira message zigiye zitandukanye. 1 crore bank account हमारा Ariko izi kode zirenga miliyoni 400 y'umusore 68,000 ibiturage cyangwa se imidugudu myinshi igiye itandukanye. Crore bank account. Konti z'abaturage zirenga miliyoni 820. और मंजिल Itandukanye y'abaturage babazi mama wabibona byacaga online. Umusore yarababaye, nta kindi yakora. Bagerageje gukurura agace umukobwa yabaherereyemo, ariko barakabura. Umusore yatangiye kwibuka byinshi, याद रखेगा निमृत को। Uburyo umukobwa ni Murati yamuteguriraga ka cayi mu gitondo. ਮੌਤ ਦਾ ਦੇ Umusore akibuka ibibazo ni Murati yagendaga amubaza. ਦਾ ਬਦਲੇ ਤੇਰੇ Umusore yarababaye. ਮੈਂ ਮਰ ਜਾਂਦਾ। Ifunguka ari wenyine, abandi bari he? Basi makaka makaka, hehe. Umusore akomeza imbere afite umujinya. Umukobwa w'inshuti ye, umukobwa wo mu mudugudu w'iwabo ni Murati, has been killed, yishwe. वाली है। Bayo n'umujinya baya. Umusore afite umujinya. Umusore yaje arasa, yavumbuye umupolisi w'umugambanyi Bisuwasi aherereye. Dore uburyo yinjira, dore uburyo afungura umuryango kome. Hey! Si ibyo gusa, afata iki. Hey! Umusore ari hasi. Okay. Ndakeka mwasobanukiwe. कहानियां Ati nguko babivuga. अंजाम तक पहुंचने से पहले पूरी नहीं होती। Hari igihe inkuru zimwe na zimwe zitarangira mpaka zigeze ku mwanzuro wa nyuma. का अंजाम Iyi nkuru rero बाकी था। ntabwo iragera ku कभी नहीं पूछा हमने Iyo bakubwiye ngo ugenda ukore ikintu, ntabwo ugomba kubaza. है, क्यों मारना है। Nta nubwo twabazaga impamvu batubwiye ngo tuje kwica uwo muntu. Oya, yaba ari mukuri cyangwa atari mukuri, twaragendaga tugakora ibyo badusabye. फिर एक दिन फोन आया। Telefone yabaga itungura: wowe uzi ko washatse kurwanya igihugu, njyewe ariko ndimo ndabohora igihugu bitewe n'ibyo wakoze. कि आपके cyber crime के कारण कितने गरीब परिवारों की Waba warigeze utekereza imiryango itandukanye mwagiye mwemukira bitewe n'ibikorwa byanyu bibi mukorera kuri interinete? Wigeze utekereza byibuze? अच्छा बुरा नहीं Nta cyiza, nta n'ikibi. होते हैं, सिर्फ बदकिस्मत लोग। Ni abantu batanyurwa gusa. हमें अपने कर्मों का हिसाब यहीं देना है। Ugomba kwishyura ibyawe wakoze byose hano. किसके लिए किया? Yaba wowe wabikoze cyangwa abo wabikoreye, ibyo nyine nta kibazo mbifiteho. बहुत से लोग गलत काम करते हैं और बच जाते हैं। Abantu benshi bagiye biyahura bari kugira ngo bataza kubona ibihano. इसमें Ariko ntabwo biri mu birego byawe. मैं आपको मार दूंगा। Ariko byange bikunde, njyewe mu bundi buzima uzaba umeze neza, utazigera wongera guhinduka ngo ube umugizi wa nabi. Muri Ramayani, muri buri Ramayani, Ravan जरूर मरता है। Ravani aba agomba gupfa, byumve neza. Baya mugabo ba nuko bamumenye, singene y'umwunganizi, wareka ukaza ukanyiyungaho tukabana. मेरी है उसके लिए। Basi umukobwa yarabyemeye.